Ikaze muri wa mwanya mwiza wo kugaburira ubugingo bwacu n'umwuka. Zaburi ya 46. Imana ni yo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengeri, naho amazi yaho yahorera akibirindura, naho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Hariho uruzi imigende yarwo ishimisha ururembo rw'Imana, nirwo hera hari amahema y'isumba byose. Imana iri hagati muri rwo, ntiruzanyeganyezwa. Imana izarutabara mu museke. Abanyamahanga barashakuje, ibihugu by'abami byagize imidugararo, ivuga ijwi ryayo isi irayaga. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Nimuze murebe imirimo y'Uwiteka, kurimbura yazanye mu isi, akuraho intambara kugeza ku mpera y'isi, avunagura imiheto, amacumu yacamo kabiri, amagare yatwikisha umuriro. Nimworoshye mumenye ko ari jye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Amen. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Amen. Zaburi 91. Uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza moya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha. Kuko ari wowe buhungiro bwanjye, Uwiteka wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo, udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Amen. Zaburi 121. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kwa kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisirayeli ntazahunikira, kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa, cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Zaburi 59. Mana yanjye, unkize abanzi banjye, unshyire hejuru y'abampagurukira. Unkize inkozi z'ibibi, undinde abicanyi. Kuko wubikira ubugingo bwanjye, abanyambaraga bateraniye kuntera.
kandi ntazizi igicumuro cyanjye cyangwa icyaha cyanjye Uwiteka. Barirukanka bakitegura batagize icyo bampora, kanguka unsanganire ubirebe. Ni wowe mpamagara Uwiteka, Mana Nyiringabo, Mana y'Abisirayeli, kangukira guhana abapagani bose, ntugira abanyabicumuro babi ubabarira. Bagaruka nimugoroba bagakankama nk'imbwa, bakazenguruka umudugudu. Dore badudubiranya amagambo mabi mu kanwa kabo, inkota ziri mu minwa yabo, kuko bibaza bati ninde ubyumva? Ariko wowe Uwiteka uzabaseka, uzakoba abapagani bose. Wa mbaraga yanjye we, nzagutegereza, kuko Imana ari yo gihome kirekire kinkingira. Imana mboneramo imbabazi izansanganira, Imana izanyereka ibyo nshakira banyukira. Ntubice kugira ngo abantu banjye batabyibagirwa. Mwami ngabo idukingira, ubatatanishe imbaraga zawe, ubacishe bugufi. Ijambo ryose ryo mu minwa yabo ni igicumuro cy'akanwa kabo, ubwibone bwabo bubafate nk'umutego, imivumo n'ibinyoma bavuga nabyo bibafatishe. Ubatsembane umujinya, ubatsembe be kubaho ukundi, kugeza ku mpera y'isi hose bamenye yuko Imana itegeka aba Yakobo. Babandi bajye bagaruka nimugoroba, bakankame nk'imbwa, bazenguruka umudugudu, bahunahune bashaka inyama, nibadahaga bakesha ijoro. Ariko jyeweho nzaririmba imbaraga zawe, kuko wambereye igihome kirekire kinkingira. Mu gitondo nzaririmbisha imbabazi zawe ijwi rirenga, n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Ni wowe wa mbaraga yanjye we, nzaririmbira ishimwe, kuko Imana ari yo gihome kirekire kinkingira. Ni Imana mboneramo imbabazi, amen. Ni Imana mboneramo imbabazi, amen. Zaburi 63. Mana, ni wowe Mana yanjye, nzazindukira kugushaka. Nzazindukira kugushaka, umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumburira mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa, kitagira amazi. Uko niko nagutumbiririye ahera hawe, kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe. Kuko imbabazi zawe ari izo gukundwa kuruta ubugingo, iminwa yanjye izagushima. Uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe niryo nzamanikira amaboko. Umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Uko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nkagutekereza mu bicuku by'ijoro. Kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Umutima wanjye ukomaho, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira. Ariko abashakira ubugingo bwanjye kubutsemba bazajya ikuzimu. Bazahabwa gutwarwa n'inkota, bazaba umugabane w'ingunzu. Ariko umwami azishimira Imana, uyirahira wese azirata, kuko akanwa k'ababeshya kazazibirwa. Ariko umwami, ariko jyewe zishimira Imana, uyirahira wese, kuko akanwa k'ababeshya kazazibirwa. Amen. Zaburi ya 4. Mana, gukiranuka kwanjye guturukaho, usubize uko ngutakiye. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro, mbabarira wumve gusenga kwanjye. Bana b'abantu, muzageza he guhindura icyubahiro cyanjye igisuzuguriro? Muzageza he gukunda ibitagira umumaro no gukurikiza ibinyoma?
ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Uwiteka azanyumva uko mutakiye. Mugire impuhwe zo gukora icyaha muri kumariri yanyu, mwibwirire mu mitima mucecetse. Mutambe ibitambo mukiranutse kandi mwiringire Uwiteka. Hariho benshi babaza bati, ninde uzatwereka ibitunezeza? Uwiteka utuvushirize umucyo wo mu maso hawe, ushyire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Nzajya ndyama sinziriye niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinziriye niziguye, kuko ari wowe Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe Uwiteka wenyine umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Zaburi 145. Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, ni uwo gushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Bazibukiriza kugira neza kwawe kwinshi, baririmbe gukiranuka kwawe. Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Uwiteka, ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza, bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe n'ubw'iteka ryose, ubutwari bwawe buzahoraho ibihe byose. Haleluya. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumba turi igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Uwiteka arinda abamukunda bose, ariko abanyabyaha bose azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka, abafite umubiri bose bajye bahimbaza izina rye ryera iteka ryose. Amen. Zaburi 146. Haleluya. Mutima wanjye shima Uwiteka, nzajya nshima Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ngifite ubugingo. Ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Umwuka w'umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi igashira. Hahirwa ufite Imana ya Yakobo umutabazi we. Haleluya. Akiringira Uwiteka Imana ye, niwe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Akomeza umurava iteka ryose. Haleluya. Aca imanza zitabera, zirenganura abarenganwa, agaburira abashonje ibyo kurya. Uwiteka ni we ubohora imbohe, Uwiteka ni we uhumura impumyi, Uwiteka ni we wemesha abahetamiye, Uwiteka ni we ukunda abakiranutsi.
Uwiteka ni urinda basuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Haleluya. Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Imana ya Yakobo Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya. Uwiteka ni uzarinda abasuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Amen. Ikaze muri wa mwanya mwiza wo kugaburira ubugingo bwacu n'umwuka. Zaburi ya 46. Imana niyo buhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengera, naho amazi yaho yahorera akibirindura, naho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Hariho uruzi imigende yarwo ishimisha ururembo rw'Imana, nirwo hera hari amahema y'isumba byose. Imana iri hagati muri rwo, ntiruzanyeganyezwa. Imana izarutabara mu museke. Abanyamahanga barashakuje, ibihugu by'abami byagize imidugararo, ivuga ijwi ryayo isira irayaga. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe. Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Nimuze murebe imirimo y'Uwiteka, kurimbura yazanye mu isi, akuraho intambara kugeza ku mpera y'isi, avunagura imiheto, amacumu yacamo kabiri, amagare yatwikisha umuriro. Nimworoshye mumenye ko ari jye Mana. Nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe. Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Amen. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe. Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Amen. Zaburi 91. Uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu kishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza moya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha. Kuko ari wowe buhungiro bwanjye, Uwiteka wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo, udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe. Nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro. Nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Amen. Zaburi 121. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye
kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisirayeli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka ni we murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Zaburi 59. Mana yanjye, unkize abanzi banjye, unshyire hejuru y'abampagurukira. Unkize inkozi z'ibibi, undinde abicanyi. Kuko wubikira ubugingo bwanjye, abanyambaraga bateraniye kuntera, kandi ntazize igicumuro cyanjye cyangwa icyaha cyanjye. Uwiteka. Barirukanka bakitegura batagize icyo bampora. Kanguka unsanganire ubirebe. Ni wowe mpamagara Uwiteka, Mana nyiringabo, Mana y'Abisirayeli. Kangukira guhana abapagani bose, ntugira abanyabicumuro babi ubabarira. Bagaruka nimugoroba, bagakankama nk'imbwa, bakazenguruka umudugudu. Dore badudubiranya amagambo mabi mu kanwa kabo, inkota ziri mu minwa yabo, kuko bibaza bati, ninde ubyumva? Ariko wowe Uwiteka uzabaseka, uzakoba abapagani bose. Wa mbaraga yanjye we, nzagutegereza, kuko Imana ari yo gihome kirekire kinkingira. Imana mboneramo imbabazi izansanganira, Imana izanyereka ibyo nshakira banyukira. Ntubice kugira ngo abantu banjye batabyibagirwa. Mwami ngabo idukingira, ubatatanishe imbaraga zawe, ubacishe bugufi. Ijambo ryose ryo mu minwa yabo ni igicumuro cy'akanwa kabo. Ubwibone bwabo bubafate nk'umutego, imivumo n'ibinyoma bavuga nabyo bibafatishe. Ubatsembane umujinya, ubatsembe be kubaho ukundi, kugeza ku mpera y'isi hose bamenye yuko Imana itegeka aba Yakobo. Ba bandi bajye bagaruka nimugoroba, bakankame nk'imbwa, bazenguruka umudugudu. Bahunahune bashaka inyama, nibadahaga bakesha ijoro. Ariko jyeweho nzaririmba imbaraga zawe, kuko wambereye igihome kirekire kinkingira. Mu gitondo nzaririmbisha imbabazi zawe ijwi rirenga, n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Ni wowe wa mbaraga yanjye we, nzaririmbira ishimwe, kuko Imana ari yo gihome kirekire kinkingira. Ni Imana mboneramo imbabazi. Amen. Ni Imana mboneramo imbabazi. Amen. Zaburi 63. Mana, ni wowe Mana yanjye, nzazindukira kugushaka. Umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumburira mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa, kitagira amazi. Uko niko nagutumbiririye ahera hawe, kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe. Kuko imbabazi zawe ari izo gukundwa kuruta ubugingo, iminwa yanjye izagushima. Uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe niryo nzamanikira amaboko. Umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Uko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nkagutekereza mu bicuku by'ijoro. Kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Umutima wanjye ukomaho, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira. Ariko abashakira ubugingo bwanjye kubutsemba bazajya ikuzimu. Bazahabwa gutwarwa n'inkota,
bazaba umugabane w'ingunzu. Ariko umwami azishimira Imana, uyirahira wese azirata, kuko akanwa k'ababeshya kazazibirwa. Ariko umwami, ariko jyewe zishimira Imana, uyirahira wese, kuko akanwa k'ababeshya kazazibirwa. Amen. Zaburi ya kane. Mana gukiranuka kwanjye guturukaho, unsubize uko ngutakiye. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro, mbabarira wumve gusenga kwanjye. Bana b'abantu, muzageza he guhindura icyubahiro cyanjye igisuzuguriro? Muzageza he gukunda ibitagira umumaro no gukurikiza ibinyoma? Ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Uwiteka azanyumva uko mutakiye. Mugire impuhwe zo gukora icyaha muri kumariri yanyu, mwibwirire mu mitima mucecetse. Mutambe ibitambo mukiranutse kandi mwiringire Uwiteka. Hariho benshi babaza bati, ninde uzatwereka ibitunezeza? Uwiteka utuvushirize umucyo wo mu maso hawe. Ushyire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Nzajya ndyama sinziriye niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinziriye niziguye, kuko ari wowe Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe Uwiteka wenyine umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama sinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Zaburi 145. Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, ni uwo gushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Bazibukiriza kugira neza kwawe kwinshi, baririmbe gukiranuka kwawe. Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Uwiteka, ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza. Bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaze imbaraga zawe, kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe ni ubw'iteka ryose, ubutwari bwawe buzahoraho ibihe byose. Haleluya. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Uwiteka arinda abamukunda bose, ariko abanyabyaha bose azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka, abafite umubiri wose bajye bahimbaza izina rye ryera iteka ryose. Amen. Zaburi 146. Haleluya.
mutima wanjye shima Uwiteka, nzajya nshima Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ngifite ubugingo. Nimukiringira abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Umwuka w'umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi igashira. Hahirwa ufite Imana ya Yakobo umutabazi we. Haleluya! Akiringira Uwiteka Imana ye. Niwe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Akomeza umurava iteka ryose. Haleluya! Aca imanza zitabera, zirenganura abarenganwa, agaburira abashonje ibyo kurya. Uwiteka ni we ubohora imbohe. Uwiteka ni we uhumura impumyi. Uwiteka ni we wemesha abahetamiye. Uwiteka ni we ukunda abakiranutsi. Uwiteka ni we urinda abasuhuke. Aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Haleluya! Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya! Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Imana ya Yakobo Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya! Uwiteka ni uzarinda abasuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya! Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Amen.